Ikiganiro ni Waramutse Rwanda, tugeze mu mwanya wo kuganira ku ngingo nyamukuru y'uyu munsi, aho turi kumwe n'urubyiruko rugiye kudufasha kureba ese guhanga imirimo ku bantu benshi, guhanga imirimo cyangwa se gushyiraho imishinga igamije mu by'ukuri guha abantu benshi akazi, ariko nanone imwe muri iyo mishinga ifasha kurengera ibidukikije. Abatumirwa turi kumwe bagiye kudufasha kureba ese ni iki mu by'ukuri umuntu yakora kugira ngo iyo mishinga irusheho gutera imbere, ni iki bifuza kugira ngo iyo mishinga irusheho gutera imbere. Muri studio turi kumwe na Bwana Girimpuhwe Isidore. Isidore, tuguha ikaze. Murakoze cyane. Harya wowe wibanda kuki ku mishinga? Njye umushinga wanjye wibanda gukora manufacturing, cyane cyane zino mashini twatumizaga mu Bushinwa zirarira amagi zikagera iyo ntanga ziduhenze, naho tukuzikora manufacturing hano mu Rwanda. Tukaba dufite na plan y'uko twashyiraho amaturagiro yegereye abaturage mu cyaro, kugira ngo buri muturage wese ukeneye inkoko abashe kuyorora bimworoheye. Murakoze. Urakoze. Turaza kureba izo mashini ni wowe uzikorera, ese waba ufite isoko? Turareba. Turi kumwe nanone umubyeyi Grace, akaba nawe ari rwiyemezamirimo yarahanze umushinga. Grace, nawe tuguhaye ikaze. Urakoze cyane. Wibanda kuki? Njyewe nkora mu bintu bijyanye n'ikawa. Abantu bajya barekera bakavuga ngo ni from farm to fork, noneho njyewe ni beyond the fork. So nkora from farm to fork. Biva mu murima bikajya ku meza. Ku meza bakarekera aho ngaho, ariko wowe urenga imeza. Noneho njye ndenga igikombe. Urenga igikombe? Yego, nkakoresha biriya bisigazwa by'ikawa ngenda mbikoramo andi maproduit atandukanye nk'amavuta, gikotori, amasabune yo koga ndetse n'ayo gukora amasuku, aho tubona cyane akungahaye ku gufasha uruhu ndetse no kurwanya ama microbe ku buryo afite umwihariko waho ugiye utandukanye n'izindi. Urakoze cyane Isidore. Nagira ngo dukomeze n'ikiganiro nyine, duhera aho ngaho turebe ubundi ujya gutekereza gukora izi mashini zituraga. Wahereye kuki cyangwa se ikibazo wabonaga cyari gihari ni iki? Ubundi byatangiye muri background yanjye y'ibyo nize, kubera ko nize. Wize iki? Nize mechanical engineering kuva muri secondaire kugera kuri bachelor's degree. So turi kwiga rero, abantu benshi baba batekereza just urarangiza kwiga utangira udepose ubona akazi, ariko kubera platforms Rwanda Polytechnic igenda idushyiriraho, iyo ubishoboye, iyo ufite iyo passion, urangiza uri ku rwego rw'uko ushobora kuba wagira ikibazo solving muri society. So natangiye research rero guhera 2019, I think nibwo natangiye kureba what should I bring, niki nazana muri society cya making a difference. Kubera ko mu Rwanda zino mashini zituraga amagi abenshi bazitumiza mu Bushinwa, aho natangiye kubikora, zo mu Bushinwa zo zifite ibibazo byazo, ntago ziri reliable. So natangiye gukora research rero kuva 2019 muri 2023, none navuze ngo mashe kubona product ishobora kuza ku isoko ry'u Rwanda ikaba yakompeta na ziriya mashini ziva mu Bushinwa. Nibwo na launchinze product yanjye ntagetinga bano bantu. Mu Rwanda dufite ikibazo cy'uko akenshi buriya amagi menshi n'inkoko inyinshi tuzimpotinga tuzizana mu Rwanda. Ni ukuvuga ngo tuzana imishwi ivuye hanze? Yego, n'amagi nayo turayimpotinga kugira ngo duhaze isoko riri mu Rwanda. Yego, ariko tubashe gukoresha izi mashini tugakora multiplication, iyo gap twayifiringa. So niyo passion nari mfite cyane cyane, kandi nkuri ngene n'ahantu nakuriye mu rugo ni Rusizi. Kuva navayo nkijya muri secondaire ntabwo nigeze mbona umuntu ugurisha umushwi nka kuno tubona bagenda bazigurisha. Yabo bantu ntabwo nigeze mbabona muri society iwacu. So niyo mpamvu rero ndi mfite long term plan y'uko na serving abantu ba society yiriye fo, ku buryo umuturage ushaka korora inkoko bimworohera kuvuga ngo nakora ya inkoko kugira ngo na cya kibazo cya malnutrition dufite iri hepfo tube twakitaho cy'imirire. Yego, imirire mibi. Yego, twagiye duhereye mu mizi. Yego, murakoze.
tuze kuvuga ikinyarwanda kuko niba turi kubwira abantu bepfiriya turababwira mu kinyarwanda yego gufiringa gap cyangwa se loophole ntago kuziba icyuho arumva kuziba icyo gukuruta okay tuganire gato kubijyanye n'umushinga umushinga utangira akenshi urebye aho hantu cyaruvuka muvuga uti hari mirire mibi umushwi kubona biba ari ikibazo marya inkoko kubunani rimwe na rimwe ukasanga n'ubworozi bw'inkoko bitewe yenda n'ibihugu bituranye n'u Rwanda hari hari abakeneye umusaruro w'inkoko uti mbonye igisubizo ariko ngereranyije na 2019 uracyari muto hano hari inkuru twaze dusoma y'amakampani yavutse 2069 hashize imyaka 10 yego ugereranyije mu myaka 10 hamaze kuvuka amakampani 2069 utekereza ute nk'urubyiruko kuvuga ngo ndangije ishuri none ubu ibijyari amasomo bigiye guhinduka kampani bitangira ryari ndakeka ko ntago ugomba kubitangira ari kurangije ishuri ugomba kuba ufite intego runaka mu bunini y'urubyiruko ukwiye kubyuka mu gitondo ukajya muri miroir ukavuga ngo ni cye kintu nshaka kongerera sosiyete ntuyemo kuki bigusaba kujya muri miroir kubera ko bisaba kwimenya wowe ubwawe yes ukimenya wowe ubwawe ukamenya ngo ni iki nshaka yego naho ngo bitangirira impamvu nuko muri generation igice navuga ngo ni gito cyangwa se ni kinini ariko abenshi bari kuri social media yego kandi barakoresha amamega ahenze bakayakoresha abapfira ubusa mugenzi wawe wowe byanga bikunda ubuhanga afite hari nubwo avana kuri internet ni gute ukoresha internet neza ku buryo ibyo ushaka kubigeraho ugahinduka rwiyemeza mirimo products zawe nazikunze ziranasa neza ziri no muri ambaraje nziza rwose zibyanandinze neza cyane ntago ari mwarimu wabukwigishije gusa nibyo yavanye kuri internet ni gute umuntu akoresha ibikorwa remezo dufite agatanga umusaruro nkigendeye kuri ibyo abantu bakunda kujya kuri social media ari kwishimisha ariko ngiyewe mu byukuri ibi ngibi nkora nta si kwishimisha no gutakaza umwanya nta nubwo ngiye ibi ngibi nkora nabyize mu ishuri cyangwa ngo nitabire ikigo runaka ibi ngibi nabyigiye kuri YouTube aha nkazajya ndeba nkora research yes. banza gusoma ibintu bigize nsoma ibitabo nyuma yaho nkazajya ngenda nkiga uburyo wakora isabune uburyo wakora amavuta byigiye kuri YouTube ntagiye ngo mu mashuri aya ngaya imyuga cyangwa mu ishuri aya ngaya asanzwe nyuma yaho mbibonye naragendaga nkishyura umuntu ku munsi akaza akanyigisha ariko hari abantu bari babizi hano mu Rwanda ego hari abantu babizi hano mu Rwanda basanzwe bakora amasabune asanzwe n'amavuta bisanzwe none ngewe nireferaga kuri YouTube kuri social media nkagenda nkareba ese amavuta akorwa gute ingredient ibisabwa ni ibihe kugira ngo product ibe yuzuye nkasoma ibitabo nyuma yaho nkakodesha umuntu nkamwishyura ku munsi kugira ngo anyereke gukora isabune yagenda ngiye nkasubira muri research yanjye nkavanga ibindi warakoraga wari ufite amafaranga warakoraga oya wayakuraga he ayo definitely kuko harazamo igishoro sibyo yego utwo tuambaraje yenda gafate umuntu kugira ngo tukabone neza utwo tuambaraje n'utwo tuntu twose byanga bikunda hari igishoro byagusabye kuko hari wagapapuri nyine karasa neza hari icupa hari nibirimo yego igishoro kivaye abarwiyemezamirimo benshi bakunda kugira ikibazo cy'igishoro ariko iyo wiga iyo ugenda muri society abantu bagenda bagufasha nk'ubu ngubu igishoro cya mbere nabonye nuko nari natsinze amarushanwa n'itabire y'ikigo cyacu nyatsinze icyo kigo Ines Ruhengeri yego bategura amarushanwa y'abarwiyemezamirimo bari kubategura kugira ngo nibagera hanze bazihangira imirimo rero nyitabiriye mbona igishoro cya mbere nyuma yaho yarangahe yari miliyoni n'igice miliyoni imwe n'igice yego nyuma yaho joininga riafu kugira ngo bamfashe kuko nisunga not joining nisunga riafu yego kugira ngo bakomeze banteze dukomeze dukorane mbona amasoko mbona iki mentorship
kwimenyereza umurimo bagende bamfasha mu buryo bwagutse atari uburyo noneho bwo mu ishuri kuko ndateganya kurangiza nkasohoka hanze sinzaba nkiri gukorana n'ishuri ahubwo nzaba nagiye hanze rero niko kujoininga niko kwisunga ibi bigo bindi byo mu Rwanda byashyiriweho urubyiruko nuko byatangiye urumva aho harimo kumenya amakuru yaho bibera na wagufasha harimo kudatakaza umwanya kuri YouTube runaka ya foto runaka runaka yasimbutse ahangaha runaka yarahangaha harimo gushaka ubumenyi udafite ariko uza abantu babufite ibyo rero rimwe na rimwe nibyo bibera imbogamizi umuntu akavuga ati hari uburyo kinabonye bworoshye social media zishobora kunyishyura kangende nje mbaho ubuhamya n'amakuru rimwe na rimwe nabihimbe ariko abasubscribers benshi nzabona niyo mafaranga nzabona iyo ni inzira yoroshye yo kuba yanyuramo akabona agafaranga cyane kuki wowe uhitamo inzira ikomeye njyewe impamvu nahisemo ino nzira nuko nshaka ibintu byagutse kandi birebire iyo YouTube ndagenda nkora abo basubscribers ariko hari hano hanze abandi bashobora kankoresha ijambo kubishimuta nk'ibyo nagezeho ariko ni nkora ibintu byanjye nzi uko ari njyewe wabyikoreye icya mbere nzaba nkoze umurongo muremure aho najya hose ikindi nafata ikintu kigaragara nkakere ku muntu iyo produit yitwa ngo iki ibyo ukora byitwa ngo iki harimo amavuta ino ni izina izina rya brand Grease Fave Grease Fave Cycle kwari mu ruzungu cyane subiriramo numve Grease Fave Cycle okay wamaze gutangira kwageza mu supermarket ubu ngubu ndacyari muri research cyane ndeba n'ikintu isoko rikeneye nta kubera ibyangombwa n'igishoro ibyo ngibyo ndacyari kubyiga ubikora ute ko birasa n'umukara birasa n'ikawa ubikora ute bigenda bite yendi ibanga rya ibanga rya formule nturi duhe ariko umbwira uti bihera ahangaha bikarangira gutya okay bihera navuga ngo bitangira kuri ingredients zisanzwe bitewe n'igihe turimo ubu ngo abantu cyane dukunda kugenda njyewe rero ibikoresho nkoresha ni ibikoresho bisanzwe nimba ngiye nko gukora amavuta nkakoresha biriya bishashara bya buje cyangwa biriya bishashara bivamo buje ubuki kugira ngo nanone nongere karite y'ikintu rero nyuma yaha akaba aribwo ngenda nongeramo ikawa bitewe n'icyo nshaka muri produit yanjye ariko produit zose nkora ubu nkora produit zirindwi zose nkora ni ikawa gusa urakoze cyane reka Isidori wowe ukora imashini zituraga ziriya mashini zawe zifite ubushobozi bwo kuba zaturaga yenda nk'imishwi ingahe ku munsi icya mbere ntago ituraga ku munsi ni iminsi 21 yego 21 yego ndavuga nyine icyo gikorwa cyo guturaga bishobora gukorwa so imashini ntoya nkora ijyamo amagi 120 iyo niyo ntoya none imashini nini nta limit ngira kubera ko ni ibihumbi bitanu uretse ko iyo nakoze nini nijyamo amagi 1500 so far niyo nabonye komande yayo ariko kuzamuka n'uwambwira 5000 nta kibazo cye ni bande bakugurira izo mashini n'abantu basanzwe bakora basanzwe borora inkoko bashaka nabo gutubura kubera bagasavinga society no mushwi ukwezi n'igice niho bakiriya benshi mba mfite none se ziriya mashini ziriya incubators uravuga uti hari zavaga mu Bushinwa zifite ibibazo byazo hari nizo nikora mu Rwanda zijyanye n'ikirere zijyanye n'ibikenewe n'ibiki turebe agashya n'akaye gashya karimo kuko ndashaka nk'umunyarwanda kugira ngo urenge hahandi umwana wo muri Tanzania ari cyangwa se umwana wo muri Kenya ari n'akahe gashya ndifuza kumbwira uti nabihuje na smartphone hari application nshobora kureberaho temperature amagi ariho ndifuza kumbwira uti namaze gushyiramo ikoranabuhanga ku buryo igira imwe iyo rihacinze cyangwa se iyo ryituraze mpita mbona ubutumwa bugufi kuri telefone ko ikiraro cyanjye cyatangiye guturaga okay yego tekinoloji ya mbere irimo irenze izisanzwe zihari nuko
kubera ko iriya mashini yibuza umuriro amasaha arenze atatu yego amajyi arimo wahita agira ikibazo yego so njyewe backup yanjye ni abenshi bakunda gukoresha generator zitari na environment zitari nziza ku kirere kuri environment ibidukikije so njye nahisemo gukoresha panneau solaire izuba imirasire y'izuba kugira ngo nicyo kibazo cy'imihindagurikire y'ikirere mwe nakirwanya ikindi ku muntu ufite imashini zirenze imwe ndazihuza ku buryo uri mu rugo ushobora kureba imashini yawe niba igize ikibazo igahita ko iguhereza intuze notification ikubwira ngo bigenze gutya ikindi yo habayemo erreur wenda igize ikibazo wenda cyangwa se ikintu cyatanga ubushyuhe kigapfa hari code yitiza muri display ahantu abonera amakuru iyo code yayo mbwiye mbitamubwira ngo byagenze gutya ikibazo ni iki ngiki ntiriwe njyayo ngo njye kureba amatike nihandi utekereza wabigeza bitaraho ngaho nihandi kure wabigeza bitari hano mu Rwanda gusa no hejuru ndavuga kuzamura karite y'iyo incubator karite akenshi tuba tureba mu yo tuvuze karite ku mashini ze turaga tuba tureba ukuntu yazamura amajyi ava mu mashini so ikibazo cya mbere bari guhura nacyo mu Rwanda ni ukubona amagi ajya muri izo mashini afite ubuziranenge buhagije nicyo kibazo gikomeye ubundi mu Rwanda dufite kubera ko hari igihe uheza umuntu imashini agahita akubaza ngo uranshakira ahantu nkura amagi yizewe kubera ko abenshi babikora bashyiramo n'ubutubuzi ubwa mbere aguhereza amagi mazima yamara gufata isoko ubwa kabiri n'ubwa gatatu ukagenda kuvangira bikarangira nawe uri mu bihombo nicyo kibazo cya mbere turi kwitaho kugira ngo ikemure rero icya mbere hari ukwigisha igi ryiza icyo rishobora kujya mu mashini rikavamo umushwi ibyo ugomba kuba ryujuje icyo ni icya mbere icya kabiri ni ukuba nkanjye ufiteho ubumenyi kuba nakorora izo nkoko zitanga ayo magi yujuje ubwo buziranenge natangiye korora uretse inkoko ko ari nkeya ugereranyije n'abakeneye ayo magi ariho bya bintu by'igishoro n'ubundi byongera bikagarukira ariko ndizera ko uko business izagenda izamuka nzagenda ngwana n'ibyo uwaguha akazi ntabwo wahita ubireka akazi kaguhemba neza aya kubera ko ubu ngubu mfite bachelor's degree muri mechanical nakabaye ndi gutekereza uburyo njye gutegura document nkajya kudepoza ariko icyo kintu ntabwo kindi mu mutwe iyi saha ntabwo wigeze udepoza hano na hamwe ntabwo ndadepoza aho nari mu ngero grace mugenzi wawe yaratubwiye uburyo ibyo akora bimwe bifasha kubungabunga ikirere mwebwe umushinga wanyu uteye ute mu bujyanye no kubungabunga ikirere utubwire biriya bisigazwa cyangwa se ibiva mu mwikawa uburyo byakabaye biba umwanda cyangwa se byakabaye bibangama ikirere ariko ubu ngubu ukaba ushobora kuba ubibyazamo ayo mavuta turimo kubona yego ikawa mu busanzwe nkatwe tuyinywa tuyikoresha mu buzima bwa buri munsi irimo aside ebyiri izo aside ebyiri nta kintu zitwaye ku muntu ariko zifite icyo zitwaye ku bidukikije cyanine iyo ngiyo yica ibintu by'ibyatsi ku buryo bibasha kwangiza wa murima hakazamo aside mu butaka wajya gutera ntibwere wajya gutera ugasanga bwararumbye ariko ikaba nziza kuko ifite vitamine amavitamine arimo V12 ikaba nziza ku ruhu kugira ngo abayikoresha bakomeze gusa neza njyewe njya kubitekereza ku bijyanye n'ibidukikije cyane nabitekerejeho kubera ko cyane nari ndi kureba mu byaro iyo tugeze mu gihe muri sama mu gihe cyangwa mu mpeshyi hari ukuntu abana bo mu byaro gukina umupira mu mavakanse bagenda bagasatagurika rero bakoresheje nk'izi produit nk'ano mavuta baragenda uruhu rwabo rukamera neza kubera ama antioxidant arimo ayo ni amavuta yo kwisiga ku ruhu yego iyo ni isabune isabune yo gukora amasuku
noneho byaba kubijyanye n'ibidukikije ababyeyi babo nabo bakajya guhinga bakabaho neza kubera barakomeza barabimena iyo bititaweho neza ngo bateremo imiti bivemo amafumbire bateremo imiti babigire babibyaza undi musaruro biragenda bikica ibidukikije bigakora fermentation aho babimenye bikica ubutaka bwose uburyo guhinga kweza ari ikibazo kandi turabizi neza ko mu Rwanda twebwe dutunzwe n'ubuhinzi n'ubworozi yego tubwire imishinga myinshi hari gihe mugenzi wanjye aho zavuga ku mishinga 2200 birenga yagiye nibigo yagiye bivuka ariko hari gihe usanga byinshi muri byo byaragiye bifunga ni izihe ngorane imishinga nk'iyi ngivutse itangiye kuvuka nuba mwembi mwakivugaho ibibazo muhura nabyo nibihe kugira ngo wa mushinga ukomeze ukore uzaguke uzagire uzawe kugirira kamaro ari kugirira nakamaro n'igihugu bijyanye n'ubukungu ingorane za mbere zibari ubumenyi buke ufite ku mushinga hari igihe udafite ugendera mu bandi ukavuga ati nanye nshaka kuba rwiyemeza mirimo bahora babidushishikariza twiteze imbere twihangira imirimo ariko ugasanga uri kuvuga ngo njyewe ndi gushaka kubona inyungu ya vuba vuba yego rero bigatuma uvuga ngo nicyo ushaka gukora kandi mu byukuri nta makuru ugifiteho nta nubwo ugikunze ntago wakora umushinga ngo ugere kure wifuza utabikunze udakunze umurimo uri gukora nta nubwo wakora umushinga ngo ugere kure wifuza nta bumenyi ubifiteho icya mbere ugomba gushaka amakuru washaka amakuru ukamenya n'icyo yakoresha ukavuga nshaka kugera hangaha ese niki kizahangeza amakuru agene ameze gutya ndayakeneye cyangwa sinyakeneye niki kibanze numenya amakuru ushobora gusanga warizitiye nko kujya ku isoko uvuga ngo nta byangombwa ufite uvuga ngo nta gishoro ufite kandi hari ibigo bishinzwe kugufasha byagufasha bikagutera inkunga ikindi turi kuzamura amaproduit akorerwa mu Rwanda ukaba wanga kujya ku isoko ngo ibintu byawe ngo ntago ngo byujuje ubuziranenge kandi hari ibigo bibishinzwe ku buryo ki wowe wacuruza ufite ibyangombwa bitoya ugakomeza ugenda ubishakiraho ibindi ubu wamaze kubona ibyangombwa certifications bimeze bite birimo ubu ngubu kubera gukorana na RIAF bagenda bamfasha kugira ngo ngende mbone ibyangombwa umaze kubona iki ubu ngubu kikwemera kubishyira ku isoko ubu ngubu nabashije kuba nabiregistaringa muri RDB ku buryo nabijyana muri RSSB RSSB kugira ngo babashe kubimpimira ariko byose mbifashijwemo na RIAF ariko ntago bari baguhereza SMAC oya SMAC byatuma udacuruza ntago byatuma nacuruza kuko ari made in Rwanda product okay none se tukira aho ngaho kugira ngo bigeraho bishyirwaho SMAC ubona urugendo rworoshye urugendo nago rworoshye haburi iki rero bipfireye icya mbere nuko uba ufite karite kuvuga ubwiza bw'ibyo ukora ubwiza bw'ibyo ukora ikindi kuba wa amafaranga yo kuinvestingamo kugira ngo babashe kugihereza izo service ariko ibyo byose nta bangahe kuko byanga bikunda byakagombye kuba byoroshye cyane cyane ku muntu uvuga uti ndi urubyiruko ni gahunda nihaye dore inzira dore uko mbikora byagombye kuba byoroshye bipfiraye kuki uvuga uti biragoye ayo mafaranga nangahe impamvu bigoye bifata urugendo rurerure muri rwa rugendo rurerure ukagenda uhuramo na expense ku buryo uvuga ngo uno munsi ndahangaha wenda ndi Nyagatare izo transport kandi kugira ngo babipime nk'urugero nkavuga ati ni 2200 ku isabune ku bintu bijyanye nk'ibyo ngibyo ariko ayo mafaranga ntago ariyo kibazo kuko hari ibigo by'urubyiruko bigenda bibidufashamo ahubwo njya mbona cyane cyane wenda ari ubushake buke bw'abantu bataba bafite amakuru kugira ngo babashe kugendana ku accessinga ku byangombwa vuba vuba okay Isidori yenda nawe uraza kugira icyo ubivugaho kuri iyo mishinga mu by'ukuri kenshi imwe n'imwe usanga ipfa ariyo aribwo ikitangi ikivuka ariko nagira ngo mutubwire kubigeza ku isoko mpuzamahanga kugira ngo imishinga nk'iyi mukore nk'uyu mwana w'umukobwa ufite ibi bintu akora ariko ugasanga bihezemo hano imbere mu gihugu ntibyaguke kugira ngo birenge imbibi
ni iki kibazo ni iki mwifuza kugira ngo ibintu mukora bitabibye isoko ryo mu Rwanda gusa usanga rimwe na rimwe naryo ridahagije ariko byaguke birenge imbibi z'u Rwanda tujye tujya mu bihugu duturanye cyangwa se nibyakure cyo dusangayo produits zanyu nk'izi ngizi ego ikibazo cy'ambere usanga ari ubushobozi bwo kuba wakora ibintu byinshi cyarimo kubera ko nkatwe hano mu Rwanda usanga wenda umuntu akoresha igishoro cya miliyoni 20 yego 20 ntago wakiyangaje ku isoko ryo hanze kubera ko yigiyeyo utari utiteguye neza nabwo ntago ubukora ku buryo buhagije ntago ubukora ku buryo cyangwa se nibikoresha ufite nk'izo mashini ukora nkeya zidashobora kugera ku isoko mpuzamahanga ntekereza ko Minicom yadufasha ikareba abo bantu ikabasessing wenda ikaba yarafasha wenda na capacity building kubahereza ubushobozi runaka kuri produit ku bikorwa babona bishobora kujya hanze bikagera bikaba byaba competitive ku rwego mpuzamahanga cyangwa muracyazitirwa na bya byangombwa yenda muhabwa n'ibi bigo nka RSB kuko grace cyane nashaka kuvuga icya kabiri n'ubumenyi budahagije kuri ku masoko yo hanze ku ntuza se kubyo mukora oya kubera ko yigi buri soko ryose rero fite strategy ugomba kuryinjiranaho yego ubwo bumenyi rero bwo kujya kuri iryo soko mpuzamahanga nabwo buracyare kibazo icyo ni icya kabiri icya gatatu kujya ku isoko mpuzamahanga ukeneye bwa buziranenge buri international uburyo ujya ku isoko mpuzamahanga umuntu yabona produit yawe agahita ayikunda ifite standard mu Rwanda rero nabyo biracyarimo procedure nyinshi ku buryo kubibona haracyarimo imbogamizi grace ubu waguha isoko mu karere dutuyemo ushobora kubona ibyubagaburira ukari haza cyangwa uracyakora kamwe tubiri ugendanye n'igishoro ubu ngubu mfite ntago nari haza ku rwego mbishakaho njyewe ariko ibyibanze babibona ubwo ngubwo no kuvuga ngo turebye nk'amavuta ushobora gukora ibiro bingana iki mu kwezi niba ubipima mu biro nk'iyo sabune ubushobora gukora litiro zingana iki kuko abantu bakenera gusukura kandi niba uvuga uti ikorwa biba byasigaye ku ikawa hari ukuntu ishobora kuba nabyo ari bikeya nahumura neza cyangwa se ibyo bikore ukora ibingana iki ku buryo wavuga uti nahaza isoko yenda mu mezi nk'atatu yenda uhera kurya imbere mu gihugu kurya imbere mu gihugu ubu ngubu iryo nshobora guhaza nko ku kwezi iryo soko ndibonye mfite ubushobozi bwa producing bwaba bwakora nk'utu ducupa twa gikotori ko tubara mu magrama nk'uducupa igihumbi ariko ni muri urwo rwego rw'urugendo utungu utunshobora gukora n'utuntu ibihumbi bibiri utwo dutuba dukora iki ni amarabero yaba ari ku bagabo yaba ari ku bagore bose barayakoresha cyane cyane kuri nibanze kuri bari abantu b'abenjeniyeri bakunda kujya ku matere bakababuka iminwa rero kubera ikawa irimo igenda iyoroshya ikabishyiza ibi ngibi tutagiye no mu bintu by'amasuku ushaka gusa neza ubundi bikora nk'umuti kubera ko birwanya mariage bikarwanya uruhu rubi kwatakwa uragiye ahantu runaka ugezeyo usanze ikirere cyaho ntabwo uri kubasha kucyakira ukabikoresha bikaba sensitive ku ruhu bikora nka cosmetic yego birumvikana turebe ababikunze cyane iyo uri kugurisha niba ndubona ababikunze cyane ubu ngubu n'abanyarwanda bamaze gusobanukirwa cyane muyihe myaka ni abakuru ni abato ni muyihe myaka ni abakuru urubyiruko ntabwo ruzi iyo product urubyiruko ngendeye kuri range y'imyaka ni hejuru y'imyaka 15 kuzamura yego cyane ni iki bagura cyane ni amavuta ayo y'igikoko ego ni isabune yo koga bakubwira ko ari iyihe mpamvu babigura cyane nk'umuntu uri muri business nk'umuntu nko mu entrepreneur byanga bikunda utwo turi code twose kwandika kubera iki ari byo bagura cyane kubera iki bigenda bite icya mbere urubyiruko rukunda gusa neza
bavuga dufite amariyaji twagiye koga ahantu amazi mabi yaratwangiza none dushaka gukira bakayagura kugira ngo base neza yego isabune bakazikoresha kugira ngo zihutishe kwagukira kwabo yego ariko naha no mu masabune nayo amoma mu ma coffee shop no mu ma restaurant agiye atandukanye nabo barazikoresha cyane kubera ko zirimo nanone ibintu bime ikawa ibikonteyininze amavuta y'ubwayo bakayikoresha kugira ngo hahandi bari gukorera barwanye imibu n'utuzizi kubera wa muhumuro w'ikawa okay tubwire kubijyanye no kumenyekanisha ibyo mukora bimeze bite mufite uburyo bwo kumenyekanisha ibyo mukora kugira ngo nabandi babimenye ku isoko ntago ubu ngubu turatera imbere cyane ku buryo tubifite ubu ngubu turacyari ariko hari imbuga nkoranyambaga ikoranabuhanga ryaraje ego cyane cyane dukunda kubishyira kuri Instagram kugira ngo nabari kure nabo babashe kubibona babashe kubona ibyo dukora kuko ari umushinga wa mbere mwitwa bande kuri Instagram Grace Fev Cycle n'ubundi nk'uko company yitwa nk'uko kugira ngo nabo babashe kwireferaho kuko ntago tubikora kugira ngo ducuruze dushobora no kuba reference y'abandi bakavuga ati twabonye mufite amakuru kuri ibi ngibi so dushaka ko mudusobanurira byimbitse wari wahura n'umuntu muri ministeri y'ubucuruzi ushinzwe indi mishinga nk'urubyiruko oya kubera iki barakuzi ntubazi ni ibipfira ko byanga bikunda hari umuntu muri guverinoma ushinzwe imishinga nk'iyo ngiyo ni uruhe rwego mwari mwahura navuye nabikoze nkiri ku ishuri abari bo babanza kompromotinga ubu nsohotse hanze narinde gukorana na RIAF cyane iyo bavuze BDF umvise BDF ntuzi ko ari amafaranga afasha urubyiruko ku gutegura no gushyira mu bikorwa imishinga baba bagize bateguye iyo bavuze BDF umva iki ikigo gifasha urubyiruko kubera iki wirimita kuki utahagera ninde wakubuje kuhagera ntabwo ushaka ibyo ukora byaguka byose bya biri muri process yego Isidore wari wajya muri BDF gushaka amafaranga cyangwa kujyana n'umushinga wawe wagure yeye nagiyeyo ngiye gushaka amakuru amakuru narayabonye icyo nari ntegereje ni ukugira ngo manze ndangize kwiga kubera ko nigeze gutangira ino business nigeze kuyikoraho ndi no ku ishuri kubivanga kimwe muri byo uko byanyana kose kirapfa niyo experience nakuyemo so ubu ngubu ngiye kumara amezi atatu mvuye ku ishuri amakuru bampaye ndi ntaci nabo twavuganye ku buryo requirement narazujuje cya mbere ari ukuba ufite iyo degree mu byo ukora yego icyo nshaka aha ngaha ndi kwibaza ni uburyo ki akenshi wumva urubyiruko rimwe na rimwe muba mudafite amakuru kandi hari inzego zifite amafaranga n'abantu bo kubafasha ngahita mvuga ngo hagati harimo icyuho icyo cyuho cyarangira gute kuko urebye abantu bakeneye korora inkoko n'uburyo kimishwa ihenda wowe uramutse uvuga uti nkora izino mashini zituraga amagi nkanazitangira rimwe na rimwe n'ideni uburyo kigendura uzamuka ari kugenda unyishyura iyo aba ari business iryoshye ariko ukumva wagiye ugiye gushaka aya makuru iyo mukiri ku ntebe y'ishuri ntago ibigo nk'ibyo ngibyo bibegera ngo bibabwire biti imishinga mufite mukiri ku ntebe y'ishuri twatangira twakorana kuyikuza gutya iyo gap irahari kubera ko ntago batwa approaching yego nicyo kibazo umuntu gihari gikomeye niyo minicom twavugaga nta opportunities cyangwa se amahirwe ari hanze ahangaha hari wenda uvuga ngo wajya kureba umuntu runaka akaba yaguhereza ubujyanama cyane cyane minicom yo iri private navuga ko iri private cyane kubera ko tufata urugero nka miniyu iri ku ruhande se yo minicom ireba business zamaje kuba sustainable cyane kurusha kureba zino zikizamuka tufata urugero nka miniyufu kubera opportunities amahirwe igenda rishyirira hanze umuntu w'urubyiruko wese aba agomba kuba azi miniyufu
Ministeri y'urubyiruko. Yego, muri ana minicom ibaye nka ministeri y'urubyiruko. Ikaje duhereza amahirwe yaba amafaranga cyangwa se na training. Ntacyo byabitwa. Yego, amahugurwa. Ariko ikaba ihari ituri hafi idufasha urugendo kurundi byadufasha cyane nibyo bindi twavugaga byo gushaka amasoko yo hanze byatworohera kubera ko amakuru aba yoroshye kuyabona ndatekereza ari cyo kintu Minicom ibura cyane kugira ngo kwegera urubyiruko cyane hari nirida igifasha nayo ibijyanye n'imishinga ariko nyango bo bibana ku mishinga y'inganda abo bo ntago mujya muhura yego nirida nayo ndayizi ariko nirida nayo ifasha hari urwego umaje kugera kugira ngo nirida gufate uruhe rwego rutari urunguru kuko ibikorwa biragaragara imashini turazibona barashaka uruhe rwego ura rero umaze kugera miliyari ikibazo duhora nacyo cyane reka nze mvuge nkanje urugero mba narize technique ariko usanga ikintu cy'ambere bagenderaho ari ukuntu ubika dokima zawe zijyanye n'imari cyane cyane nibyo bintu bitaho cyane tuvuga urugero rw'ubucuruzi bwawe bukora yego ubaye ucuruza imashini eshanu mu kwezi amahirwe ni make yako nirida yagufata ikajya kugufasha yego ubaye ucuruza imashini eshanu baba bashaka ngo bibe byarageze hejuru ufite demand nini nibyo navugaga ko nirida ifasha umuntu bitewe n'urwegare hari urwego nyine ugomba kubwira kugira ngo nirida igufashe yego hano ndacyareba uburyo ki byonyine izi ambaraje zisa na ambaraje ubona ko birasa neza uburyo ki bifunyitse byanditse mu cyongereza bivuze ngo isoko ukene ntago ari irinyarwanda gusa urareba no hakurya yego ariko ntago ubonaho Byabyemezo. Bivuze ngo hano ushobora kubira akavubona ni ibintu bisa neza ariko kwa ko nta Yesu makiriho nta Yesu akavuga ati ibi ni ibiki ubona bitaba imbogamizi ku gucuruza kwawe cyane bibi imbogamizi kuko hari amasoko amwe namwe ujya kwaka isoko kugira ngo uzajye ubasha kuba supplyinga bagakunda ibyo ukora bakanabyishimira pe ariko nanone bakagira imbogamizi yuko by'ubuziranenge ibyo ukora ese ibi bigo mujya mubigana bijya bibasura byibura bishinzwe gutanga ibyo byangombwa turabigana tukagenda tugashaka amakuru bakatubwira ibyo tugomba kuzuza twabyuzuza tugasubirayo gutyo gusa barabasura se byibura oya twebwe tubashyira ibyo dufite olala ni ukuvuga ngo birumvikana ko hakirimo icyuho by'umwihariko kuri minisiteri y'ubucuruzi n'ibigo bishamikiyeho mu gushyigikira imishinga y'urubyiruko nk'ingi kuko niba ubona isabune ukabona amavuta umukobwa nibwo akiva ku ishuri ari gushakisha uburyo ki yatera imbere hakagombye kubaho inzego zitandukanye zimushyigikira imishinga bigitangira reka mugenzi wacu Kwizera John Patrick tumwakire ari ahangaha indera ari kumwe na Sibo Rurema Beata nawe ni urubyiruko arahibikana kugira ngo nawe ubone ko umushinga we wazamuka ugafata John Patrick waramutseho waramutse neza Maurice ndetse na Munyaburanga Beata wasuye akora iki Beata nasuye ahantu akorera aha nicaye ibyo nicayeho imitako urimo kubona nibyo akora ni umushinga akora afata ibintu bya plastike ibicupa ibijerekani biba binyanyagiye hirya no hino akabihuriza hamwe ngira ngo wenda abo kubanga bw'ibyuma bazakuza kubereka amashusho amwe mu yo naboherereje agaragaza ayo macupa ya plastike hanyuma akayakoramo ibi bikoresho ubona twicayeho birimo intebe birimo imitako birimo amakaro ni umushinga avuga ko urengera ibidukikije n'ikirere muri rusange ibyo mbona se ko ari intebe n'ameza Patrick ibyo mbona ko ari ameza n'intebe byakozwe mu ducupa twa plastiki utungutu tuvamo amazi yego nibyo koko imeza ushobora kuyibona hari amakaro nk'iri ngiri ngira ngo ushobora kubona amwe mu mabara arimo na amacupa afite amabara atandukanye nayo mpamvu havuyemo ikaro ko bitaremereye birakomeye
Ehe, ndakumva. Ko bitaremereye birakomeye. Ikaruteru z'uko kwa kumwe. Uyu Beata Siborurema. Ni umunyeshuri wize n'urubyiruko yize ibintu by'imyuga n'ubumenyingiro ariko ahitamo guhanga uyu murimo uyu mwuga ahanga uyu mushinga kuki waje muri wowe ni ibintu ukora barimo baribaza bati se birakomeye dusobanurira kuri uyu mushinga wawe. Murakoze umushinga wanje ugendeye kuri icyo mbwirengo birakomeye birakomeye koko kandi byanjemo ari igitekerezo cyagutse muri njye aho nigaga muri IPRC mbona ibicupa bitakara hirya no hino urumva ko natwe ubwacu kubera amasomo atandukanye twumvaga ko byangiza yaba twebwe ubwacu ndetse n'ikirere ndetse n'ibidukikije muri rusange ndavuga rero reka mfate ya macupa atakara hirya no hino nyabyaza umusaruro kuko kera twakoraga amabiya mu mashashi no mu macupa niyo mpamvu namushinga nabaguye numva yuko byakonda kandi byashoboka ubuziranenge bwabyo ubona buhagaze bute abakiriya bakubwira iki kuri ibi bikoresho ukora kuko ndabona harimo intebe harimo imitako harimo amakaro abakiriya babyakira gute abakiriya babyakira neza nka exponite abiriye ejo bundi mu gikondo nabonye feedback nziza cyane kubera ko nari najyanye intebe imitako aya mavazi n'ibindi bitandukanye ariko abenshi banyibeshyaga bazi ko ndi umushinwa abenshi nk'abantu benshi nabonye n'abanyarwanda nibo babaye interese cyane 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 aho abazungu bo bancagaho bigendera bavuga ngo ndi umushinwa urumva rero bumvaga uri umushinwa bumvaga ngo ni stand yayobeye mu banyarwanda niyo abashinwa bakigendera noneho n'abazungu bashe kubibona ku nyine hari igihe kahita kamukurura kambaza kahita biterese cyane cyane birenze rero nabonye ko no mushinga n'inkomeza kuwa ndakumva Maurice fata iryo karo tuvuge turireba rifate tuvuge turireba kuko iryo karo ryakozwe mu macupa yashaje n'utujerekani ndagira ngo tumenye ubukomere bwawe kuko iryo karo nabyanga bikunda niba utarubatse urabiteganye iryo karo ni karubona rya kubakwa rigakomera urebesheje ijisho ni karubona ko rikomeye ariko ngira ngo Beata wambwiye ko wanakandagiraho cyane nubwo rimeneka niba kubitaho inyundo niba kubitaho inyundo mwegereze mikoro ngonguki nk'iyo bari kuyubaka uko muzika yandi ukubiseho inyundo ritarimeneka cyo gukoresha inyundo ukoresha inyundo urakubita nyine kumva ibisubizo n'ikindi ryinjiramo umusimari gishobora kwinjiramo umusimari ni karo rishobora kwinjiramo n'umusumari kandi ntirigire ikibazo ntirigire icyo riba Maurice ashobora gukora amakaro angahe ku munsi ushobora gukora amakaro angahe ku munsi biterwa na size rifite size y'iryo ngiryo nyine iyo taye nk'iri ngiri mushobora gukora amakaro angana gute mu masaha 8 mu masaha 8 wenda Maurice amakaro 30 mu masaha 8 nari nabonye mwibaza wenda n'imbogamizi urubyiruko ruhura nazo yego mu mishinga yazo mu mishinga yabo ese imbogamizi muhura nazo ni izihe mu mishinga mukora nk'ingi yo kwihangira imirimo mu mishinga yo kurengera ibidukikije n'ikirere muri rusange imbogamizi zibamo cyane ni ukubura ibikoresho bihagije urumva nimba mbasha gukora amakaro 30 ku munsi ntago nahaze isoko uko byagenda kose urumva ni imbogamizi ikomeye cyane rero ubundi ku bijyanye no kurengera ibidukikije urumva haza muri cycling irahenda irahenze rero noneho wajya no ku isoko bakakubwira ngo nk'ese ngo kino kari made in Rwanda ngo kubera iki ngo ushaka kugihenda nyine ugahita wumva ntago bari kumva nyine ni recycling ni made in Rwanda ntibumve yuko cost yawe yabaye ndende kuruta bakumva nk'iyo ngo bimwe byo hano John Patrick uratwumva birahenze John Patrick uratwumva birahenda nimo ndabumva wa mutubariza niba yenda ajyagana bino bigo bishinzwe kubungabunga ibidukikije bishobora kuba bifite n'amafaranga menshi bishobora kuba byabafasha hari ikigo tuzi cyafonerwa hari ibigo bya Rema yamugira inama mu bigo za Rema zamugira inama akamuha n'amahugurwa abo bose ajya bagana abantu barimo baribaza bati ujyugana ibigo bifasha imishinga irengera ibidukikije nka Rema fonerwa kugira ngo wumve ko hari icyo bagufasha mu iterambere ryawe muri iyi mishinga yego njya mbigana nahereye muri Rema ngira ngo nawe waransuye ako
uko bahise babona proje bakabona umushinga aho ukumeze bahise bamfasha bagufashije gute byagufashije gute eh nibo batumye ngura zira mashini wabonye ko bampaye miliyoni 7 urumva ko batumye bimwe natangiye n'ubundi natangiye gukanu gato cyane ariko batumye byaguka bifata indi ntera ndetse nguma no mu mushinga bihamye batiri iryo karori gura ngahe bari iri karori gura gute iri kariye ndigurishije ryonyine ndigurisha 5 5000 harameza yo mu gikoni mbona byabera aramutse akora yameza yo mu gikoni maremare kuko process nakubwiye ko ibihenze tuyigurisha 8-5 uri kurumva ntago umutubariza no kuri zo ntebe kuko nabonye harimo n'intebe nziza abanyarwanda babimenye ariko bimfasha kurigurisha ryonyine kuko rikora ibintu byinshi cyane bitandukanye kwabibonye intebe ameza ibintu byinshi Maurice warumbaje ngo kuki ari ameza yo mu bikoni bigezweho asigaye kenera ibuye bita granite ese ntago bona ko aramutse ariko zariririre ashobora gucuruza by'umwihariko avuga ati njya meza ikaronkora niryo muri plastique nirizicwa n'amazi ari ryo bakora mu rutare aho hantu muhaganire wumva icyo tubwira harameza yo mu gikoni akomeye bakora amabuye ya granite ntago umushinga urimo kutekerezaho ku buryo wa kwagura ukaje ukora nayo meza kuko nirika rubona ko rikomeye ahubwo intumbero yanjye niyo kuko niho nshaka kugera urumva twatangiriye ku kantu gatoya ariko kuko nagiye mbona ari amabuye yo mu bikoni abaremereye abahenze niho turi kujya ubu tugeze hafi metero kuri iringira urumva ko turi hafi kuhagera ariya niyo ntumbero yacu ahubwo ese ubumenyi ashobora kubusangiza urundi rubyiruko cyangwa ni no bumenyi yibitse adashaka gusangiza abandi cyane cyane umutubarize n'abantu akoresha uko bangana muri mashini ishobora gutuma dukora bya bintu uretse gatoya icyifuzo wenda cyawe ni ikihe kuri uyu mushinga wa kugira ngo ukure nk'uko byifuza icyifuzo nuko nabona imashini zikora ibintu bigeze ku rwifuzo ku rugero nshaka nk'iryo buryo mu gikoni riba rifite metero 2 ntago nabasha kurikora ubu ngubu ariko icyifuzo nuko nakwaguka nkagera kuri izo metero 2 kuri 2 nkabasha nyine gufasha abanyarwa kuko nagiye mbona feedback nyinshi zimbwira ati aya mabuye turayashaka aya mabuye nyine bo bari kugira ngo agere kuri ibyo akeneye iki ndagati yo ni plastic atombwa ati eh ibi bintu turabishaka ukeneye iki kugira ngo ugere ku ndoto zawe ni mashini mbese Patrick urakoze ayo baguhaye ntago yavuyemo ayo baguhaye muri rema ntago yavuyemo kuko urumva bampaye miliyoni 7 hari wabonye imashini zirenze imwe kandi zose mba nzikeneye urumva ko ntago nari kwita ngura ya yindi izajya nta nubwo yari kuva mu kwanzi kuko irahenda igura miliyoni 20 hanyuma ubumenyi ufite hari uburyo ufite bwo kubusangiza urundi rubyiruko ego gute ntanga training ku banyeshuri cyane cyane mfata abavuye mu myuga n'ubumenyingiro nk'uyu mwaka ushize ubwo ku gice cy'amashuri ushize nari nahaye training abanyeshuri 22 ndacyakomeje baracyangana n'uriya mwabonye ni umunyeshuri urangije uriya nabonye afite imirimo arimo gukora izo vase ntizimeneka mu wa 6 secondaire muri wedding mu myuga n'ubumenyingiro nyine urumva ko nshaka ko nabo biyumvamo ko ni nko gukunda umurimo gukunda ibidukikije kuko abenshi nyine barabitinya iyo bumvishije ko process yabyo ihenda batinya kubijyamo ariko mba ndimo mbakangurira mbashishikariza mbakundisha kugira ngo bumve ko ibidukikije ari ingenzi kuri twebwe Patrick yenda akabazo kanyuma Patrick ubona ko hari imirimo itandukanye ihakorerwa yaba gukusanya ayo macupa yaba kugira ibyo bakora kuko nabona muna yacagagura iyi ni plastique hanyuma kugira ngo imirimo ikorwe mufite abakozi bangana gute wenda kugira ngo twumve n'uruhare mufite mu guhanga imirimo no gutanga imirimo ku rubyiruko ubundi mvuga ko mfite abakozi 7 ariko ntago ariko bimeze ko babandi babinzanira ntago njya mbashyiramo kandi hari umuntu wambwiye ati bari ni abakozi bakomeye noneho niyo twagize imirimo myinshi urabona ko hari igihe tubona ku mpande y'aya mavaze imirimo ikaba myinshi dutanga abanyakabyizi bazakagenda ubundi iyo nageze baba nka 16 Patrick Maurice hari ikibazo mwifuza kubaza yego ni ibibazo nka 2 1 atubwira ibiciro by'ibintu nka 3 aho ngaho izo vaze z'indabo
iyo seti ya y'intebe n'ameza biragura ngahe noneho anatubwire kuri we niba bona izinganda zikora ibyo kurya n'ibyo kunywa bigapfunyikwa mu macupa ya plastike kuri we niba bona byahita bibigisubizo ku buryo bizabyo bikoreshwa mu gupfunyika agahita bigura yongera abikoresha gutyo kuri we abona ziranganda zikora ibintu bizigapfunyikwa muri plastike ari igisubizo kugira ngo abone ibikoresho byibanze kuri we Maurice wenda ubwo kuba wibaza ibiciro ubwo ntiwifuza kuzaza guhaha mu misiri imbere ako kada ako ayo meza ni intebe nkubwo ngubwo arabiza cyane birasa neza abarimo baribaza ngo ibiciro kuri ibi bintu ukora utubwire mu bintu bitandukanye utubwire ibiciro byabyo kugira ngo bumve n'uburyo bihagaze ku isoko bazize kwihahira urugero nk'intebe na meza seti nyigurisha ijana yuje kubifata hano ariko iyo hariho transport ni 120 yego ntibisaza ntibivunika ziba zigiye zitandukanye nyine bitewe na size ushaka ntibisaza ntago bisaza nandi cyo kibazo ahubwo ngira ntago bisaza ubuze icyo kibazo yego nuko arangira mugenzi we nk'ubu nk'ivaze nyigurisha ubundi nyigurisha 15 ego yuje kwifata hano nyiguhera 12 urumva iyo hajyaho transport 15 ariko hari n'amavazi yo guteramo na tirere bisanzwe iyo nyagurisha 10 kuko yo uyatwara nta kindi kintu kirimo nyagurisha 10 ngenda ngira utuntu tugiye dutandukanye nk'ubu nk'aka kavaze ni 5000 ikindi tugira n'imitako nuko ntayizanye hano nayo ibigishanyijeho ibintu bitandukanye hari igura 15 10, 20 gutyo mu byiciro bitandukanye tugira n'amakeyholder rero hari abantu mutwara imfunguzo muzitwariyeho tugira udukeyholder twiza cyane kamwe tukagurisha 500 hari inganda rero zikora ibintu zigapfunyika mu bintu bya plastike ubwo wowe ntiwo wifuza ko bakomeza kugira ngo nawe ugikomeza ubone ibikoresho ukoramo muri ibi ngibi of course ndagana kwa nko zikomeza kuko nange bira bituma za plastique nzibona ariko banifuza ko bakomeza kuri za plastique ziramba ego zimwe zikoresha inshuro imwe zikajugunwa nazo ntago ari nziza ari nayo mpamvu ngerageza kuzica cyane gusa ntago umushinga wacu uzishingiyeho zonyine wo ushingiye kuri plastique zose inganda zakora rero ni nyungu zanjye kuko mbona byabibase byabijerekani byabiki mbasha gukoresha bahagaze nawe wahita uhagarara oya nago nahagarara kuko umushinga urumva imyaka amaze maze kwiga umushinga ku buryo buhagije John Patrick uratwumva ndabumva neza cyane ndumva wamushimira wadushimira umutumirwa wawe hanyuma ngira ngo twagaruka hano muri studio yego murakoze cyane ngira ngo amasaha aragiye murakoze cyane kuba mutuganirije murakoze namwe kudusura arakoze cyane kwizera John Patrick biragaragara ko urubyiruko abumva impanuro barakora kandi bafite n'imbaraga barakora pe biratanga icyizere iyo umuntu akubwira ati iri nikaro ushobora guteresha umusumari byaravuye muri plastike ntabwo bisaza biratanga icyizere iyo umuntu akubwira ati ibi bivuye ku ikawa byasigaye ndabikoramo amavuta akunzwe ndetse afite n'ibijya akora bifite ubushakashatsi urumva ko hari ibisubizo urubyiruko rugenda rutanga muri sosiyete ahubwo icyo numvisemo ni inzego bireba bicaye muri ofisi runaka ushobora kuba tureba mu gitondo aya n'amasaha yo gutangira kugera mu kazi uruhare rwawe rurakenewe kugira ngo wegere urubyiruko kuko biravugwa ko ngo baza muri ofisi wawe kukwereka ibyo bamaze gukora kugira ngo ubashyirireho ibyangombwa ese byakorwa gute ku buryo wasohoka muri ofisi ukabasanga aho bakorera ukanamenya n'imbogamizi bafite mubona byakorwa gute kugira ngo hagati yanyu n'inzego abari zirimo mukorane mubona byakorwa gute hari minisiteri y'ubucuruzi hari RSB hari minisiteri y'urubyiruko hari za BDF abo bose murumva ba byagenda bite kugira ngo mu byukuri bave mu biro namwe babasange baze barebe ibyo mukora basuzume ibyo mukora hanyuma ibyo bagomba kubafasha babibafashemo njyewe ikintu mbona cyakorwa nuko habaho ahantu twese duhurira ku buryo umuntu ashobora kujyana agahita abona amakuru y'abantu bose bari urubyiruko ariko nta rubuga mugira
ngenda ngo mushireho n'isozego imboga zigenda zihari zigeze zitandukanye nibyo ndi kuvuga usanga buri rwego rufite urubuga rwawo abandi bafite urwawo ariko abari urubuga rumwe duhuriramo wenda tuvuge mu Rwanda umuntu ushaka kureba urubyiruko ruri kwihangira imirimo wowe nka wowe nka Isidori ukora imashini zituraga na grace ukora ubyaza umusaruro birabisigazwa by'ikawa haraho muhurira muraziranye cyangwa muhuriye hano twese twahuriye muri Riafu kubera ko twese turi mu buhinzi n'ubworozi naho honyine duhurira atari Riafu nta handi muhuri nta handi mwumva nta gikwiye gukorwa nibyo nandi kuvuga bagakwiye gushyiraho iyo platform abantu twese duhuriraho ku buryo umuntu wese ufite umushinga uri muri RDB wenda n'urugero cyangwa ufite igitekerezo ku buryo ushobora kujyaho ukanavigating ukareba ngo startup mu Rwanda zingana gutya mugakora ibingibi yakora ibingibi ku buryo wenda ukeneye n'ubufasha wa posting ati nkeneye umuntu umfashe ibingibi byoroshye yego ariko kuvuga ngo uzajya muri Minicom nuvayo ugiye muri BRD nuvayo ugiye urumva ni process ndende ni process ndende cyane kandi kindi iri time ifata igihe n'amafaranga kandi amafaranga twadukoresha nawe bari makeya reba mu kujya muri nagira ngo urabona hano kuri iri cupa ry'amavuta washyizeho ifoto y'uruhu rw'umuntu uruhu rwera yego bavuze umwirabura ufite uruhu rwiza niyo akoresha ifoto ye ye niyo akoresha ifoto yawe ura usa neza ni kubera iki kintu cyo kuba twashyiraho abo uruhu rwera ku bicuruzwa byacu ni ukugira ngo bihutire kubigura no kumenya ko bifite byujuje ubuziranenge icya mbere abantu bakunda ibintu bigaragara vuba ariko ntago cyane nabishyizeho ku uruhu rwera kubera gucuruza urebye neza biravanze sinzi gereka nkugira inama ego koresha ifoto yawe uzacuruza kurushaho cyane kubera ko ifoto yawe niyo umwirabura uri gucuruza muri Afurika by'umwihariko ntago ushyizeho ifoto yawe byasa nabi kuru ntago byasa nabi icyo mvuga dukangura abayobozi bave muri office sibyo urabasaba iki njyewe nakunga mu bya mugenzi wanjye wenda simbizi neza ariko wasanga baba bafite akazi kenshi nawe urimo mu bashinzwe ukuntu njyewe numva byakorwa icya mbere babanza bakamenya ibyo dukora babimenya bakatugabanyiriza mu matsinda bagendeye ku byo dukora yes niba uri muri cosmetics bakagushyira muri cosmetics bakanshyira muri cosmetics niba ari muri poultry n'ubworozi akajya muri icyo gice yego nimba ndi muri recycling bakanshyira muri icyo gice nimba nyuma yaho bagakora n'urundi rubuga duhuriraho twese bakazajya bagenda umurongo ku wundi twese kudushyira hamwe ndakeka hari bamwe bitageraho yego hari bamwe bapfukiranwa ibi bintu byabo byaguma hasi ariko twese babanje bakadushyira bakadutandukanya buri muntu nahari bakazajya bagashinga umuntu runaka bitewe n'ikintu azobereyemo icya mbere akabanza akatwigisha twebwe bari hasi kugira ngo nitugera hejuru tuzahagere buri muntu ajya gushaka uwamugirira akamaro niki cyatuma ufunga ino business kugera ifunga burundu yego niki cyakugora ukumva ubivuye izo nzozi sara zifite nicyo dushaka kumenya kugeza ubu ngubu natangiye urugendo mba numva nta cyatuma ntikorera cyatuma mfunga business kandi nta cyabitera muri make uswaza akaguha amafaranga akavuga ati ndagura business ndagura ambaraje ndagura formule n'izina byose ntago wamurekurira bitewe n'imbogamizi ubonamo oya ikizero kivanaye icya mbere ndabikunda yego nkora ibyo nkunda imbogamizi zose ngenda mbona kuko mbikunda mpita mbibonera umwanya ibikoresho upfunyika mubikura he mbikura muri Kenya urumva nano ikintu cyane mbikura muri Kenya rero ndeba izo mbaraga kuva hano nkajya muri Kenya nkumva ibyo ngomba gukora ngomba kubiha agaciro ku buryo nta muntu ugomba kubisagarira ngo arabitwara kandi atara ntushobora kumukorera ibi bintu apfunyikamo byashoboka cyangwa hari andi birashoboka ariko arajya ureba igiciro cyo kugira ngo ukore ako ka iyo packaging no kujya kugikura muri Kenya ugasanga ibyo kubera ko twe tuma turi muri business ureba cyane
kugiguhendukiye yego mu Rwanda kakorwa ariko kabakari igiciro cyako cyabakiri hejuru byanjije no kugakora muri Isidori kugira ngo abantu bakorane uyashobora gukora amavuta na ugakora ibyo apfunyikamo mwumva urwo rugendo tuzatwarugeraho gute kuko mwamwuzuzanye akakugurira nawe akabona ibyo apfunyikamo ikibura ni hahandi nyine handi duhurira kobera ko ashobora kuba tazi harundi muntu ukora iyo packaging ariko atamuzi yego atamuzi yego ikiburanye ni kwa kuduhuriza hamwe kugira ngo umwe nimba afite icyafasha mugenzi wiwe akimuhereza ni cyo kintu kirimo kirabura kuko ntago ntekereza ko mu Rwanda yabura umuntu umufasha gukora iyo packaging muri rusange icyo numva tugana ku musozo urubyiruko rwacu ntiruryamye rurakora barakora barakora ngira ngo muri se ubonye uriya mubyeyi niba akiri umukobwa simbizi ariko urabona ko gukora gufata ibintu bya plastique ukabikoramo intebe ukabikoramo amakaro ukabikoramo meza ntabwo urabona ko abantu barwose bafite ukorana na coffee shop zingana gute kugira ngo ubone coffee residue cyangwa se byasigaye kwikaba bakoresheje ubu ngo maze gukorana buri coffee shop yose ngezemo barayima ariko iziri specific neshano yego neshano barabikugurisha cyangwa babiguhera ubuntu kubera ko babimena babimpera ubuntu wow yes reka tubashimire kandi courage mu gusoza hari ikintu umuntu abavuga ngo ndamutse mpa amahirwe nkagera kuri televiziyo Rwanda iki kintu nasiga nkivuze buri wese agenda afata umunota umwe umwe Placide na Isidore Isidore sorry yes okay ikintu navuga no gushishikariza urubyiruko kubera ko abenshi baba bafite amahirwe ugiriwe amahirwe urize umubonye ubwo bumenyi ndakeka ko urubyiruko dukwiye gufata inshingano ugafata amahirwe wahawe yo kugira ubumenyi ubona nawe ugasaba ukagira icyo utanga kuri sosiyete iyo mentality niyo nicyo kintu nshaka gushishikariza abantu kandi ikindi runo rugendo ruba rurimo ibicantege byinshi ikindi umuntu ajya akora ibintu akunda kuko hari abantu benshi usanga bakora ibintu badakunda biba byiza iyo ukoze ibintu ukunda nk'ubu ngubu nkanjye ibintu bya manufacturing na poultry niyo si yanjye niyo si niberamo iyo ukora ibintu ukunda rero bigufasha kuba wagira ahantu uva ahantu hamwe ukagira ahandi ugera murakoze cyane Grace umwanya ni wawe yego murakoze icya mbere ni ugushimira RBA icya kabiri ni ugutanga courage ku rubyiruko rurashoboye kandi birashoboka icyo utekereza gikore kandi n'abakuru nabo batwumve bumva urubyiruko ibyo dufite ntibaduhutaze batubwiye ati mwebwe mwabishobora se mwebwe mufite ubushobozi se oya abakuru batwumve nitubabacira batugira inama reka nta wakugisha impaka Grace kuko ibyo ukora birafatika biragaragara ntabwo byavuye muri laptop byavuye mu mutwe ubigeze ku kintu gifatika nitubagana batwumve kandi ikindi badushyigikire n'urubyiruko narwo rumenye uburyo rukoresha imbuga nkoranyambaga sizo kuzamura umanuka ahubwo twigireho murakoze ngiri impuhwe Isidore aracyari muto ni rwiyemezamirimo umubyeyi Grace nawe nuko nguko aracyari muto ni rwiyemezamirimo ndetse n'uwo twaganiriye nawe witwa Beata Siborurema urindera bose ni imbaraga zerekana ni ishusho yerekana uburyo ki urubyiruko hari ibyo barimo kwiga kandi bakanashyiramo imbaraga bigatangira kuba ari ibikorwa bifatika inzego zitandukanye rero mufite mu nshingano gushyigikira ibi bikorwa ujye mubegera mushyireho urubuga bahuriraho babaha amakuru mumenye ibyo bakora bamenye ibyo mukora ibyo byose bizatuma muri gahunda yo kuzamura ubukungu bw'igihugu ya kabiri bya bindi byose bigerwaho